Ni karibu cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha kiza nyibisanzwe. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri icano bagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Niba wifuza kurambana n'umukunzi wawe, niba hari umukunzi urimo urateganya kugira ngo ugire kano kanya ukaba uri kuri icano, ni ukuvuga yuko mu by'ukuri uri ahantu hakwiye kandi mu by'ukuri uzigiraho ibintu byinshi. Ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama mbagezaho kandi zizagufasha kugera ku ntego yawe. So uyu munsi rero ntabatindiye mbafite ibintu 20. Ibi bintu 20 muri make hari igihe njya mbahereza uduce duce, ariko uyu munsi nifuje kugira ngo mbahereze ibintu 20 mu by'ukuri bizaranga umukobwa uri kugukunda nubwo muri make atari yabyerura ngo abikugire neza. So rero ntugende utarangije video yose niba wifuza yuko wamenya ibintu biranga umukobwa, nubwo wowe musore biba bikugoye cyane kugira ngo ubivumbure, kuko akenshi twebwe abakobwa tubigaragariza mu bikorwa, tubigaragariza mu ma geste cyangwa se uburyo umubiri wacu ukora. Ni byinshi uraza kugenda uvumbura kandi mu by'ukuri biragufasha kumenya yuko yakwishimiye. Dore ikintu cya mbere ahangaha rero ntagutindiye, uzasanga uyu mukobwa akwitegereza akenshi ukabona arebye iruhande. Amaso ye ntabwo azagutindaho mu by'ukuri, azakureba, namara kukureba ahite areba iruhande mu by'ukuri asa nkaho ari kugushotora. So iryo jisho rero uraza kubona risa nkaho ari nk'umuraba imbere yawe, akureba agahita areba iruhande. Icyo ni ikintu mu by'ukuri kikwereka yuko umukobwa akwishimiye. Ikintu cya kabiri ahangaha nacyo ni uko uzasanga umukobwa akubaza ibibazo. Ibi bibazo byose ashobora kuba akubaza mu by'ukuri uzasanga muri we afite kwihangana cyangwa se afite amatsiko yo kumenya ikintu uraza gusubiza kuri icyo kintu yakubajije. Kuko umukobwa utagufitiye gahunda mu by'ukuri no kugira ngo afate umwanya wo kukubaza ikibazo icyo ari cyo cyose, niyo cyaba kiri personnel kuri wowe cyangwa se niyo cyaba ari ibintu bisanzwe, uzasanga atabyitayeho niyo yakubikubaza. Ushobora kumva uyu munsi akubaza ati se ukora hehe. Niba umukobwa atakwishimiye wahura nawe inshuro ya kabiri ukabona akubajije tena ukora hehe, mu by'ukuri ni uko mu kuba yarabajije icyo kibazo ni uko usanga bitamurimo cyane. Ariko umukobwa ukubaje ikibazo ukabona yuko ari tayari yo gutega amatwi, afite amatsiko, ashaka kugira ngo yakire icyo umubwiye, icyo rero ni ikintu cyiza cyangwa ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri agufitiyeho gahunda. Ikindi ahangaha kandi abaza ko hari umuntu muri kumwe nawe, ashobora kubivuga mu tuyira dutandukanye, ariko ashaka kugira ngo yumve icyo ubivugaho. Ashobora kuba yabaza ati ese ufite inshuti zingahe z'abakobwa, ese waba se ufite uwo muri kuganira muri iyi minsi. Urabona yuko arimo arabaza ibibazo mu by'ukuri bishaka kugira ngo uhishure cyangwa se umubwire niba hari umuntu ushobora kuba murimo murakundana nawe. So icyo rero ni ikintu rero nakubwira yuko wakibonye yuko ashaka kugira ngo umumare amatsiko cyangwa se amenye neza aho uhagaze mu rukundo. Icyo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko urukundo rurimo ruramukirigita, arashaka kugira ngo mukundane. Ikindi ahangaha kandi uzasanga nawe mu by'ukuri asa nkaho akweruriye cyangwa se abikubwira mu ibanga, aciye hirya no hino akakwereka yuko ari single cyangwa se nta muntu ashobora kuba bari kumwe. Ushobora kubona akubwira ati nkunda kujya gusenga njyana n'abakobwa bagenzi banjye, cyangwa se nkunda gukora ibi n'ibi. Ukumva yuko kugira ngo azanemo izina umusore cyangwa se abantu usore ashobora kuba aziranye nabo, urabona yuko bimuvunye. Icyo ni kikwereka yuko ashobora kuba ashaka kukwereka yuko ari available, yuko nta muntu bashobora kuba bari kumwe ahangaha. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa niba yicaye cyangwa se niba ahagaze azagere
kugeza uko ashoboye kose ubona yicuma mu byukuri asa nkaho akwegereye aho uri. So distance ishobora kukubwira ibintu byinshi cyane iyo umukobwa yakwishimiye. Iyo ubona yuko aza gusatira agana aho uri, agana mu byo urimo byose, ushobora kuba uri muri office yawe uri gukora, ushobora kuba uri mu ishuri runaka wiga muri A, we ari muri B, ariko azakoresha tous les moyens possibles atambuka aho hantu, atambuka imbere yawe mu kazi, akore tous les moyens possibles kugira ngo mu by'ukuri akwegere. So iryo egera rye ni ikintu gikwereka yuko yakwishimiye cyane. Ikindi ahangaha kandi uzasanga umukobwa niba yakwishimiye mu by'ukuri, reka turebe mwembi muhagaze. Iyo muhagaze usanga yuko umukobwa igice cy'umubiri we wose gisa nkaho kigutumbiriye wowe. So muri makeya niba ubona yuko muri kuganira atarimo arareba atya agusubiza kandi uhagaze hano, icyo ni kikwereka yuko bitamurimo. Ariko nubona yuko umubiri we wose cyangwa se iki gice cyo cy'igihimba kikureba aho uherereye, amaguru ye asa nkaho ari gutegana n'ayawe, icyo ni ikimenyetso kikwereka yuko yaguhaye space yo kuba wamusanga nawe ukamwegera. So icyo ni ikindi kimenyetso rero simusiga abakobwa bakwereka. Ubona umuganiriza ukabona akaguru ke kari kureba hirya cyangwa se igihimba cye cyangwa se ari kukuganiriza ari kureba hirya, ya ugomba kumenya icyo ashaka kugira ngo akubwire. Ariko nakwegera ukabona yuko umubiri we urakwegereye, ya icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri akwishimiye. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa ashakisha impamvu iyo ari yo yose cyangwa se uburyo ubwo ari bwo bwose aguhereza compliment. So compliment ni ikintu nakubwira yuko iyo umukobwa yakwishimiye muri makeya ni ikintu kiguhishurira ijana ku ijana yuko yakwishimiye. So nubona compliment, iyo shati yawe irasa neza, nakunze uburyo wateye ipantaro yawe, nakunze uburyo wasokoje, nakunze uburyo you know uburyo uteye, nkunda inseko yawe, ikintu icyo ari cyo cyose kiri positive ubona yuko akikubwiye anezerewe kandi ashaka ko maybe kihora kigaruka akenshi, icyo ni ikintu simusiga kikwereka yuko umukobwa mu by'ukuri akwishimiye bimwe bidasubirwaho. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa mu gihe akureba, you know, mu gihe muri kuganira cyangwa se mu gihe muri make yabonye iyo opportunity yo guhuza amaso, uzasanga amaso ye asa nkaho yoroshye cyane, asa nkaho agiye gusinzira, you know, sinzi uburyo nabikora kugira ngo mubibone, ariko usanga ijisho rye ryoroheje. Mu Kinyarwanda ndumva babivuga neza ati arimo arandeba icyoroshye. Icyo rero ni ikintu nacyo simusiga kikwereka yuko iyo ndoro arimo arakureba itandukanye mu by'ukuri niyo areba abandi. So ijisho rye nubona yuko ryoroheje mu by'ukuri kandi rifite ikintu cya attraction, icyo ni ikintu nakubwira yuko mu by'ukuri kikugaragariza yuko umukobwa arimo arakwiyumvamo cyane. Uzasanga kandi umukobwa ashakisha impamvu ashobora kuba yatuma agukoraho, sibyo? Irikoraho si rya rindi ryo gukoraho ngo ubone yuko ageze atya aragiye. Uzasanga intoki ze mu by'ukuri niba zikoze ku mubiri wawe bizaba bisa nkaho ari karesi, sibyo? So iki ni ikindi kimenyetso simusiga ashobora kuza agakora mu maso, ariko niba hari akantu ari kukuvanaho ukabona anyereje ikiganza mu sura ryawe cyangwa se mu musatsi wawe, mu by'ukuri bisa nkaho ari karesi ariko ntagerure. So icyo ni ikindi kimenyetso rero simusiga ubona umukobwa agukozeho ahantu ahariho hose ukumva yuko bibaye nka caresse, ya icyo rero ni ikimenyetso nacyo simusiga kikwereka yuko muri makeya arimo arakwiyumvamo bimwe bidasanzwe. Ikindi kintu ahangaha uzasanga umukobwa niba yakwishimiye mu by'ukuri ishusho ye cyangwa se mu maso ye biragaragara cyane, ashobora kuba afite isoni hari igihe umureba cyangwa se mumuhuza amaso ukabona muri makeya asa nkaho abize ibyuya cyangwa se agize ubwoba, ubona yuko mu by'ukuri mu maso he harahindutse, you know, bitewe n'uburyo muhuje amaso, bitewe n'iyo attraction iri iruhande
rwanyu mwembi, you know, ushobora kuba nawe bikurimo kano kanya ariko kugira ngo byerure mwembi ugasanga yuko bibagoye. So kuba umubona mu maso asa nkaho afite ubwoba cyangwa se ubona yuko mu by'ukuri azanyemo, you know, utuntu mu maso dusa nkaho ari nabyita gute, babyita urumeza ndakeka ya, icyo ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri arimo arakwiyumvamo cyane. Ikindi kintu ahangaha uzasanga uyu mukobwa akinisha umusatsi we, sibyo? Yaba afite umusatsi mwinshi cyangwa se mukeya, uzasanga afata umusatsi we awukinisha cyane. Abakobwa benshi babigaragariza muri iyo geste yo kuba yakinisha imisatsi, cyangwa se niba akubonye uje mu by'ukuri uzabona ufashe nk'akantu gatangira kugakinisha mu ntoki, cyangwa se ukabona, you know, afashe buto, you know, abura mbese icyo akora, ukabona ikintu icyo ari cyo cyose yakwegera yafata mu by'ukuri bituma asa nkaho atuje, abari gutuma, you know, niba ari agastress cyangwa se niba ari ubwoba busa nkaho bumanutse, ariko imisatsi yo ubona yuko ayikaraga asa nkaho akubwira ati reba uburyo meze, you know, nta kintu uri kubona ya, ugomba gufungura amaso muri makeya ukamenya icyo ashaka muri makeya. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa asa nkaho afite ikintu cy'ubwoba kidasanzwe, ugasanga umutima we urimo uradihagura cyane, ugasanga yabize ibyuya mu ntoki, ugasanga muri makeya, oh, sinzi uko nabisobanura, ugasanga niyo akuvugishije urebye neza ukitegereza ku mubiri we, uzasanga haziho utuntu tw'uduheri twinshi cyane aritwo twita rumeza ya. So uzasanga umukobwa icyo ni nacyo ni kimwe mu bintu bimuranga bituma akwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye cyane. Ikindi ahangaha uzasanga ijwi rye rirahinduka, ijwi aganiriza abandi bantu uzasanga ritandukanye n'uburyo akuganiriza mu gihe yakwegereye. Ijwi rye rigomba kuba ryoroheje cyangwa se akarihindura mu by'ukuri kugira ngo ubone yuko yakwishimiye. Ijwi rye rishobora kuba ari ritoya cyane mu gihe akuvugisha, ariko wamutega amatwi ahandi hantu uzasanga ijwi rye ritandukanye ya. Icyo rero ni ikimenyetso nacyo simusiga. Ni ibihe bintu ushobora kuba umaje kubona muri ibi ngibi mvuze tutari twagira kuri bya bindi byangombwa biri hasi bisigaye? Ni ibihe bintu wanyandikira hasi muri comment ukambwira uti iki ngiki kabisa ngewe ndakibona ijana ku ijana. Ikindi ahangaha uzasanga afite inseko itandukanye n'iyo asekera abandi mu gihe muri kumwe. Iki ni ikindi kimenyetso kibiguhamiriza ijana ku ijana. Ashobora no kuba mutari mwanaganira cyangwa se mutari mwavugana, ariko ukaba ukora observation ureba uburyo yitwararika, ushobora kubibona yuko uburyo asekera Louise cyangwa se Paul cyangwa se abandi bantu bitandukanye n'inseko aguhereza. So icyo rero ni ikindi kimenyetso simusiga umukobwa agaragaza muri makeya yuko yakwishimiye, inseko yoroheje, inseko muri makeya isa nkaho ifite rukuruzi, kugira ngo ubibone yuko bimurimo kandi ashaka kugira ngo bijye kumugaragaro kano kanya. Ikindi ahangaha uzasanga muri makeya iyo hari icyo uvuze cyangwa se iyo hari icyo muganiriyeho, niyo waba uri kuganira n'abantu aho ngaho, ukabona muri makeya bisa nkaho bimushimishije, ukabona atangiye kuseka, ukabona ko ibintu byose bibaye joke, ibintu ushobora kuba nawe uvuga ukabona yuko bita making a sense, ariko kuri wowe ukabona yuko muri makeya biramutembagaje cyangwa se biramusekeje cyane. Ni ukuvuga yuko buri jambo cyangwa se buri kintu cyose usohora muri wowe muri makeya aba yumva yuko ari nk'inzozi kuri we. Niyo mpamvu ubona yuko aseka, niyo mpamvu ubona yuko abyishimira cyane, kuko abona yuko bimunyura cyane. Ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa akunda kukwegamaho cyangwa se ashakisha uburyo ubwo aribwo bwose, you know, imibiri yanyu ishobora kuba yakoranaho. Iki ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko umukobwa yakwishimiye, kuko burya iyo umukobwa bitamurimo kugira ngo munahuze mu by'ukuri, you know, umubiri ni ikintu kidasanzwe, umukobwa ntabwo bimukunda
kozwaho ibyo ngibyo. So mu gihe ubona yuko yifuza nkaho kukwegamaho cyangwa se yifuza yuko umuterura cyangwa se umukoraho, you know, ukabona yuko biramushimisha kumva yuko wabikora kenshi gashoboka, icyo ni kintu kiguhamiriza yuko biri murimo kandi mu by'ukuri hari ikintu ugomba gukora kandi kigomba kumufasha. Ushobora kuba utari wabona ayandi ma video menshi nshobora kuba ntanga mu gihe umukobwa arimo arakwereka ibimenyetso nk'ibi ngibi. Ndagerageza mbisige aho ngaho muri description kugira ngo uze gukanda kuri ayo ma video kugira ngo bigufashe uze kumenya uburyo witwararikaho, cyangwa se niba hari n'izindi ushaka kugira ngo nkore nyinshi cyane zatuma izindi video nyinshi nakora zatuma ufashwa mu gutuma ugaragariza uwo mukobwa yuko umwishimiye nawe, wanyandikira ijambo yego aho ngaho muri comment kugira ngo nze kubaha izindi video. Ikindi ahanga ushobora kuba uyu mukobwa waramuhaye nimero zawe ariko muri makeya mutari mwideklara yuko muri mu rukundo cyangwa se yuko mukunze, uzasanga kohereza nk'akantu ubundi ubone yuko atangiye kwisegura cyo umbabarire yuko nakohereje ku kantu ntago muri makeya nari nabiteguye, message yancitse niyo mpamvu mbikohereje. Siko bimeze, uyu mukobwa arifuza yuko mugirana ikiganiro, niyo mpamvu uzabona buri kanya cyangwa se umunsi umwe n'umwe yohereza ibintu ariko muri make akisegura akavuga yuko bishobora kuba byamucitse atazi uko yabikohereje. Iyo icyo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri ashaka kugira ngo utere intambwe mu by'ukuri umuvane muri urwo rujijo, kuko abakobwa iyo babona yuko akohereje ibimenyetso byose ukwiye kumenya ni nk'ibi ngibi ndi kubahereza kano kanya, akabona yuko utarimo urasobanukirwa cyangwa se akabona yuko utarimo uramufasha mu by'ukuri, abona yuko urimo uramurejecta cyangwa se muri makeya bitakurimo. Ibi rero bigatuma umukobwa yigunga, bigatuma umukobwa abivamo. Nabwo usanga abenshi ubona basa nkaho bigunze bakarwara bitewe n'uburyo utangwa sobanukiwe cyangwa se utamenye ibi bimenyetso. So, ni byiza yuko umenye ibi bintu byose ndimo ndababwira kandi birakora cyane, kuko ni ibintu mu by'ukuri bishingiye kuri siyanse. Ni ibintu mu by'ukuri ukore observation nawe ukareba muri makeya ugakolektinga data zitandukanye hirya no hino, uzasanga ibintu byose mbabwira ari byo by'ukuri. Ikindi kintu ahangaha uzasanga kiranga uyu mukobwa nuko uzasanga ashakisha cyane ahantu ushobora kuba uherereye, kuko kugira ngo amare umunsi cyangwa se icyumweru atakubona kandi azi neza yuko yakwishimiye ni ibintu bimuvuna cyane, ni ibintu bituma arara amajoro. Niba hari ikintu kimutesheje umutwe nicyo ngicyo. So azashakisha impamvu cyangwa se ashakishe ahantu ushobora kuba uherereye. Ushobora kuba uri Nyamirambo atuye Remera, ushobora kuba uri Texas atuye Chicago, ushobora kuba muri makeya uri kuri Facebook nawe ari kuri Facebook atakubona, ashakisha uburyo yigaragaza kugira ngo bibone yuko ahari. Ushobora kubikora mu commentinga ku foto yawe, ashobora kubikora muri makeya gushakisha ahantu ushobora kuba uherereye. Niba wagiye gushopingira mu soko runaka amasaha akayamenya, azashaka uko ashoboye kose mujye muhurirayo ayo masaha. Niba ari gym, niba azi kujya kuri gym saa 11, azakoresha tous les moyens possibles kugira ngo muri makeya mu gihe winjiye aho hantu, ikintu cya mbere nawe kikuza mu bwonko ni uko uti ya shusho iri hehe, wa mukobwa ari hehe, you know. So iyo rero ni sinye nayo simusiga ikwereka yuko umukobwa akwishimiye. Ikindi kintu ahangaha muri makeya guhamiriza yuko umukobwa ibintu bimurimo ijana ku ijana, niyo abona yuko umuhamagaye, usanga yuko telefone yawe cyangwa se message yawe ari ikintu kiri très important cyane mu buzima bwe. Uramwandikira ukabona aragusubije ku kanya, niyo umuhamagaye muri makeya ntabwo bimara umwanya munini adafashe telefone yawe. So, muri makeya icyo ni ikintu kiguhamiriza ijana ku ijana iyo ubona yuko arimo araparticipa muri uwo mubano, ukabona yuko uranditse yarasubije urahamagaye nawe arahamagaye, icyo ni ikintu rero simusiga. Ikintu cya nyuma ahangaha muri makeya nari mbafitiye
kiguhamiriza yuko umukobwa ibintu bimurimo n'ikindi. Iyo umukobwa ubona yuko arimo arakwitegereza mu maso cyane, ukabona yuko asa nkaho arimo arashushanya triangle, nabita ko ari triangle kuko urebye, niba undebye mu maso ukamanuka ukareba iminwa yanjye, mu maso iminwa hari ikintu bishaka kuvuga ku mukobwa. Icyo kimenyetso rero ni iki? Umukobwa iyo yakwitegereje mu maso ukabona amanutse arebye iminwa yawe, akongera akareba amaso akareba iminwa yawe, ya umukobwa akeneye yuko umusoma. Iki rero ni ikintu simusiga surprise idasazwe, umukobwa akwereka kuko hago azagusoma bitamurimo. So niba yakurebye cyane ku maso, akitegereza cyane ku minwa yawe, ya icyo rero ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko yakwishimiye. Ya ibi bintu uko ari 20 wasanze ari bingahe urimo urabona ku muntu ushobora kuba urimo uratekereza ufitiye agufitiye urukundo? Wambwira umubare w'ibintu wabonye aho ngaho, cyangwa se ukambwira ikintu ushobora kuba wabonye. Nibyo bimenyetso rero byose bishoboka umukobwa agaragaza iyo yakwishimiye cyangwa se ashaka kugira ngo umukundane. Niba hari izindi video wifuza yuko naganiraho, nyandikira ijambo aho ngaho uti duhereze iyi video. Mu by'ukuri icyo wambwira cyose nakivugaho muri video itaha. So naho ubutaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, turi kumwe, bye bye.